niba warakanze subscribe kuri Yep TV ndagusuhuje. Iyi rero ni Yep TV nkuko usanzwe ubizi, guhaye ikaze. Iyi bona rero ni Stade Amahoro, ibi ngibi ubona nyine by'amatara yaka, akaba ari amatara nyine nuko Stade izaba yaka, ubundi ni kuriya izaba imeze, usubize inyuma urebe neza. Aha rero tukaba tugeze mu imbere. Iyi ni view y'ijoro twatangiriyeho, iyi ni view y'ijoro twatangiriyeho tukwereka nyine uburyo Stade Amahoro ubu ngubu imaze kugera na level imaze kugeraho mu rwego rwo kuvugururwa no kuzamurwa bundi bushya, nyuma yuko yakiraga ibihumbi 25 by'abantu bicaye neza, ubu ngo bikaba giye kujya yakira abantu 40 bicaye neza. Aha rero urabona ni intebe ziri mu imbere nyine n'ijoro, ubu ngubu ya n'amatara y'ijoro. Stade urabona ku kibuga cyamaze gutunganywa neza cyane, hakaba harimo intebe z'ubururu ndetse harimo n'intebe z'umuhondo, hasi hari intebe z'icyatsi kibisi ibigize idarapo ry'u Rwanda. Iraro rero ubonaho idarapo ni screen, ira ni screen nini, harimo screen ebyiri mu ruhande rw'ibumoso n'uruhande rw'iburyo. Ira akaba ari screen irimo idarapo ry'u Rwanda nyine urabibona nawe. Izobona rero ni imashini zizamura ibisenge n'ibyuma biremereye cyane mu rwego rwo gusakara nyine nkuko nawe ubyibonera n'amaso yawe. Ora imirimo yo kubaka iyi stade ikaba irimbanyije ndetse yenda kurangira, aho nkubwira ko ahangaha kuri uhabona niko hameze kabisa. Nkuko nyine ubibona, nkubisa ko yari Yep TV kugezaho ibintu bigiye bitandukanye n'utuntu tugiye dutandukanye hirya no hino ku isi hose. Iyi rero tukaba twakuzaniye Stade Amahoro irimo iravugururwa hano i Kigali i Remera, nkaho yahoze nyine. Urabona ko rero harimo n'ibyamamaza nyine bya byapa byamamaza. Ubu ngubu rero urabona hari hose nahagaragara nyine neza. Stade Amahoro iri kuvugururwa na company yitwa Suma Rwanda Limited, ni company y'abanyeturukiya nyine. Iyi company ikaba izwiho gukora imirimo ikomeye ndetse ikaba yubatswe Convention Center, Kigali Arena ndetse n'indi mishinga ikomeye cyane mu Rwanda. Akaba ari iri kuvugurura Stade Amahoro. Tukaba rero dusohotse Yep TV tukwijeje kuzatukugezaho any update zose z'ibyiza nyaburanga ubona hirya no hino mu Rwanda n'ibyo utazi. Ciao ciao.